Mwaramutseho, iyi ni Bugoyi Hood. Bugoyi Hood igukusanyiriza amakuru ajyanye n'imibereho ya muntu, akayegereza hafi kugira ngo mwese muyasangire. Uyu munsi turaganira ku ndwara y'ubukire. Iyi ndwara y'ubukire ni indwara iterwa no gukora cyane cyangwa igaterwa n'amahirwe. Nibyo, wumvise neza, amahirwe. Ushobora kubyuka mu gitondo kare cyane, ugiye ku kazi, ukagwira igikapu cyayo. Ayo ni amafaranga. Umunsi ukira wahindutse, wahinduye amateka, wabaye umukire. Iyi ndwara kandi igira ibimenyetso bitandukanye: ubwirasi, agasuzuguro, ubwibone, kwiyumva cyane, kwiyibagiza, kwirengagiza abo mwakuranye n'abo mwabanye mu bihe bitoroshye igihe wari umukene. Nyamara uyu muhanga akaba n'umushakashatsi mu bijyanye n'imibereho ya muntu, Sultan Ali, yagaragaje yuko iyi ndwara ishobora kukurembana, ukibagirwa n'ababyeyi bawe, abavandimwe, inshuti zawe, abo mwababaranye cyangwa abo mwaturukanye mu cyaro kubera ubukire. Yaduteguriye ingero zitandukanye kandi adutwereka abantu tuzi. Uyu OG Guys ni umuririmbyi muri groupe ya OG Guys n'ubundi. Uyu Okama ni umuhanzi, nawe azamutse vuba ariko biratumbagiye cyane. Uyu Okama yari umufana wa OG Guys, ariko we byaje kumuhira kubera ko yagize igishoro. Ubu yibagiwe OG Guy. Urugero rundi rwa kabiri, hari uyu witwa Inyogoye, uzwiho mu mazi. Yitinze cyane bigera n'aho batangira kubaka utubari, baratumwitirira. Aho bita mu mazi murahazi, mu Byahi. Uyu Montana ni umusirikare ku rwego rukomeye, yahoze ari umuyede afasha abamaso, yakoranaga nanjye. Icyo gihe nanjye nari umunyeshuri, ntaraba umudogiteri. Nibyo, wumvise neza, nari ntaraba umudogiteri. Iyi ndwara benshi turayifuza kandi turayishaka, kuko niyo turi gusenga tuyisaba Imana. Ariko se twifuza n'ibimenyetso byayo? Tekereza neza, usabe Imana iyi ndwara, ariko usabe kukurinda ibimenyetso byayo. Nibyo, turakora cyane kugira ngo turware iyi ndwara, kandi nawe utakwifuza kuyirwara. Ahubwo se twese turashaka ibimenyetso byayo?